Muraho neza cyane, murakomeye, murakaza neza cyane. Umuryango wanjye wa YouTube ndongera ndabasuhuje, turakumburanye. Uyu munsi rero tugiye kureba nimba ari ubwa mbere uje hano, bwa mbere njye ni Fanny, hano tuba ku bintu byinshi cyane bitandukanye. Uyu munsi tugiye kureba uyu mugabo afite imyaka 47 ariko murebe ukuntu ameze. Reka tumurebe ubundi turebe n'ibintu akoresha ibyo ari byo. Twagiye. Umuntu tugiye kureba rero n'uyu nguyu yitwa Pharrell. Ku batamuzi ni wa wundi uririmba because I'm happy. Ubwo niyo tugiye kureba mumbare murebe ukuntu ameze. Noneho ninde muntu uzi umuhungu wa Will Smith witwa Jaden Smith. Reba muri kubona aba bantu badasa we, muri kubona njye mbabona wagira ngo baranangana byose mu myaka, wagira ngo afite imyaka 20 mu by'ukuri. Okay, twagiye rero, tugiye kureba ukuntu atangiye. You know, just a couple of shakes right there. Now we get in the phone situation. That's what I take. Okay, reka duhere kuri iyi sabune rero ari gukoresha ngo ni rice powder cleanser, ikabigura $32. Noneho uko ndi kubivuga nuko nyine rice ni umuceri, ni poudre y'umuceri, harimo icyo bita ngo fruit alpha hydroxy acid. Abantu munkurikirana murabizi nkunda kuyivuga iyi alpha hydroxy acid, ni nayo nkoresha muri ka kantu kanjye ko gukiza ibiheri. Ni nziza cyane ku ruhu, cyangwa nanone ushobora kumva bari kuvuga ngo ni salicylic acid. Ikindi nanone kirimo ahangaha nicyo bita ngo snow mushroom. Ibi ngibi abantu bo muri Aziya bakunda kubikoresha cyane mu ma product yabo, ngo ituma ngo uruhu rwawe rucya, ngo rukaba purifiye, rukaba balance, bibese ubwo ni pH barimo baravugamo. Noneho hakaba no ngo brightens, nuko ngo nyine bese uburi clair ukuntu mu maso, sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda. Iyi poudre rero nkuko mubibonye ni ukushyira mu kiganza, ubundi ugashyiraho utuzi duke, ubundi igahinduka isabune. Ikindi kandi ikoreshwa n'abagabo hamwe n'abagore. Yayikoze mu buryo bwo gukora ibintu bitatu. Yavuze ko ari byo bya mbere by'ingenzi wakorera uruhu rwawe, ni kurutegura, kurusana no kururinda. Iyi rero koga mu maso nicyo kintu cya mbere ugomba gukora, cyo gutegura uruhu rwawe kugira ngo ruze kwakira ibintu byo kurusana n'ibyo kuza kururinda. Rero isabune nziza ni ikintu cya mbere cy'ingenzi. Iyi ngiyi rero ndabona iri mu bintu byiza byose bishoboka. Taking care of my skin like maybe a little over 20 years ago is when I met Elena Jones, a good friend. You know, I wanted to understand more and, you know, just about like skin health. The first thing is just like, you know, taking a shower is like for your body, right? But your face, that's the thing that people communicate with. And your face is only as good as the energy that comes from behind it. And that's just like understanding that like your face is different. You got to take care of your face. Iki kintu avuze ndagihamyanya nawe 100%. Kuki ufata umwanya wo kugenda muri douche ukoga umubiri wose n'ibiki ukikuba, ariko ukaba udashobora gufata umwanya uhagije wo kugira ngo wite mu maso hawe, kandi ari abantu bose babona. Ibi bintu abivugira cyane ku gitsina gabo, ndatekereza kuko abantu benshi twishyizemo ngo igitsina gabo nta mpamvu ngo yo koga mu maso, ngo ni sabune nziza, ngo wisiga amavuta meza n'ibiki. Reka abenshi baraza bakishyiraho amazi ntanashyireho isabune akigendera, niyo gahunda bafite. Uretse ko ari bundi bwoze kongera kubyinjiramo nyuma. Gusa iki kintu ndagikunze kuko abagabo namwe mufite uburenganzira bwo kwita ku isura yanyu. Nta kibazo cyakagombye kubamo ngo ube wabona umugabo ufite isabune nziza ngo uvuge ngo ameze nk'abagore. Oya, abagabo, igitsina gabo nacyo gifite uburenganzira bwo kwita ku ruhu rwabo. Twagiye. Wife is in the background, Kiki and Hahan and all that, and full on distracting me. But I'm gonna focus because this is fun. So the second step is the Lotus Enzyme Exfoliator. So look, all the packaging was influenced by like my love of the Japanese culture. You know, all of
umva ndabikunze cyane kuba ashyizemo exfoliator kuko muribuka ubushize nakoze iya Rihanna ukuntu we yoga mu maso n'ibiki ntago yigeze ashyiraho exfoliator kandi ntago bishoboka. Narabivuze icyo gihe buretse ko hari abantu bambwiye muri commentaire ngo nyamara bikeya wabona ari byo ntago bishoboka. Igihe cyose uba ugomba gukoresha exfoliator en plus uri umuntu uvuwayaje ugenda n'ibintu byose babikuza mu maso n'ibiki byose nizo dead skin ufite ntago ushobora gupfa kugira uruhu rwiza udakoresha exfoliator kereka uri umuntu n'ubundi wari usanzwe ufite uruhu rwiza. Okay, product ya kabiri rero ni iyi exfoliator. Umva ku bantu bankurikirana murabizi ko di madame exfoliator ndashaka nko kwigisha abantu bo ku isi yose gukora exfoliator kuko iyi ngiyi rero ya Pharrell ni ukuvuga ngo ni ifite igura amafaranga amadolari 46 irimo glycolic acid. Murabyibuka ko sinzi nimba muri mwe hari abantu babizi uko ubushize nari nababwiye ko iyi acide nzayibereka ku bantu bafite ibiheri. Ikintu kiri kunshibisha nuko izi product zanakoreshwa n'abantu wa mugani b'abantu bavuga ngo bafite uruhu rwananiranye kuko zirimo ibintu byiza cyane. Ibi ngibi nibyo ndi kuvuga biri hejuru ariko harimo n'ibindi byinshi, harimo ama fruit extract ni ibintu nyine biba byaravuye mu mafruwi, mbese harimo ibintu byinshi cyane bitandukanye ariko ibi nibyo by'ingenzi birimo. Nanone ikaba ifite alpha hydroxy acid. Iyi alpha hydroxy acid ni ukuvuga ngo iyo kano kantu nkisize igihe cyose iyo nyikoresheje nimugoroba mu gitondo mbyuka uruhu rwanjye ako kanya uhita ubibona ko uruhu rwawe rwahindutse, ruba rworohereye, ruba mbese rumeze neza. Ntabwo ari ibintu uba ugomba guhora ubikora ariko ubundi. Iki ni cya gice cya kabiri rero cyo gusana uruhu rwawe. Wamaze gutegura uruhu rwawe woga mu maso, ubu ngubu iyi exfoliator igiye kuza ikureho za dead skin, wa mubiri wapfuye, bituma uruhu rwawe rugarura ubuyanja. Ubundi nirangiza hinjiremo n'izi product zindi nka alpha hydroxy acid na glycolic acid kugira ngo bigende noneho biguhereze uruhu ruri gushininga nyine binagabanye gusaza. Ubu rero ikiza ngiye nakugira inama kugura exfoliator niyo yabihenze ariko irimo ibintu byiza kuko ubikoresha kabiri konyine mu cyumweru rero kumaza igihe kinini. Nagira mvuge impamvu wakagombye ku exfoliatinga. Waba uri umugabo ugomba ku exfoliatinga, waba uri umusore, umugore uwo ari we wese agomba ku exfoliatinga. Reka mbahereze urugero. Muri ukatukiri abana niho byabagaho cyane. Nimba uri umwana wigeze wiyoza, hari igihe nge namaraga nk'ibyumweru 2 ndimo ndiyoza, ikintu nakoraga naragendaga muri douche nkisiga isabune ubundi nkishyiraho amazi bikabari birarangiye, ntago nikubaga. Ariko iyo umunsi wageraga wo kunyuza cyangwa bana bibataga babibona mu rugo yuko natangiye kuzana imbyiro, ngende kujya koga ndi gushyiraho isabune n'amazi ariko nubundi wazanaga imbyiro kubera yuko utigeze wikuba. Biriya bintu rero kwikuba nibyo bita ku exfoliating. Nukuvuga ngo impamvu biba nuko uba ufite ama dead skin. Ndi kuvuga ngo ukiri umwana kuko narabibabwiye iyo uri umwana nibwo ufite uruhu rwawe rwiyuburura vuba kurushaho. Iyo uko uri gukura niko rugenda rwiyuburura buhoro ariko nubundi ruriyuburura. Iyo uri umwana rwiyuburura nko mu minsi 20 gusa cyangwa 10, noneho gutangira gukura nyine ugenda bikagabanuka mu minsi 30, mu minsi gutyo. Noneho iyo uri umwana rero biza vuba ku buryo uzana imbyiro vuba. Noneho ibyo bintu murabizi ko iyo umaze koga, iyo bamagaraga kugukuba wikubye neza wahitaga ubona ukuntu wazanye uruhu rwiza, sibyo? Nuko ngo rwa ruhu za mbyiro za dead skin zari dead skin zivanze nayo mavuta nyine wisiga n'ibiki byose, ubundi azabaga zitwikiriye uruhu ruzima, uruhu rwiza. Ibyo bintu rero binaba mu maso hacu, ariko mu maso kuko dufite uruhu mbese nta gupfa kubibona kereka uri umuntu nkanjye ukunda kwireba muri miruwari gutya cyangwa ukabibona neza ko washishutse, naho ubundi nta gupfa kubibona. Ubwo ugakomeza ufite twa duhu duto dutwikiriye umubiri wawe muzima, umubiri wawe mwiza. Ushobora no kuba ubona ufite umubiri mwiza kandi utajya we exfoliatinga, ariko uramutse exfoliatinze noneho wagira umubiri mwiza kurushaho. Ikindi nanone
ushobora kuba exfoliating utabizi kuko hari nko gukoresha swime gutya cyane exfoliating ariko nabyo bibabwiye yuko atari igihe cyose ugomba kubikoresha ntago ari byiza ku ruhu gusa anyways reka dukomeze video. When you doing what's your routine, and everybody's got a different routine, you know, and everybody's got different processes and methods. And for me, it was always, okay, you're gonna need a good cleanser, you're gonna need a good exfoliator, and in my case, you're gonna need ibi bintu nibyo mpora mbabwira uba ukeneye isabune nziza yo koga mu maso, uba ukeneye exfoliator nziza, uba ukeneye n'amavuta nyuma yo gushyira ku mubiri. You know how to like take care of your skin. You see my shit going on already, right? When I look at the exfoliate like a madman. You know, sometimes when I like wash my face, like when I look at the face cloth or the face towel, sometimes it's a little bit more like brown. You know, it's not because I'm dirty. It's just like you're exfoliating. You know, it's like removing those layers of dead skin as much as you can. That's what keeps you fresh. Oh yeah. Okay. And that's all you need. It's the perfect amount. And there are people who know about, you know, skin way more than I do. And they're always saying never, you know, Naomi used to say it all the time, like, Pharrell, you wash your face, you go upward, not downward. Anyways, gravity. Avuga yuko igihe cyose ariko ni nako bimeze. I'm telling you, this right here, the way this feels. Okay, because you know what it is? I'm a man, right? And no one teaches us, like, and it's starting to work right now, it's tingling. But I'm a man, right? Who's going to tell me? Except the beautiful women that have been in my life. Yes. Dukango twebwe abagore ofete twakagombye kwigisha abagabo bacu bino bintu kwera yuko cyangwa boyfriend wawe cyangwa ari we wese kwera ko twakomeje kubashyira mu mutwe ko kwiyitaho kwita ku ruhu rwawe ari ibintu by'abagore. Ubu ngubu rero twakagombye gutangira kubigisha uko kuntu kuri icyo kintu rero cyo kwigisha abagabo bacu. Nimba ugiye gushyiraho mask, nimba uri gukoresha mask wenda ku ruhu rwawe ukabona ni nziza, bwira n'umugabo wawe umuhereza utari nawe ushyiraho kano ka mask. Abagabo bacu, abasore, abagabo bari bose bafite uburenganzira bwo kugenda kwiyogesha mu maso, gukoresha inzara, iki ni cyari cyo cyose cyagira umubiri wabo mwiza, bafite uburenganzira bwo kugikora, nta mpamvu yo kuguma bari nko mu myo. Ubwo rero yarari kuvuga n'ukuntu Naomi yamubwiye yuko nyine igihe cyose uri koga mu maso utagomba kumanuka ahubwo ugomba kuzamura. Ibi ngibi narabiberetse inshuro nyinshi yuko igihe cyose nimba ugeze hano ugomba koga uzamura gutya, hano mu ijosi naho ntago wakagombye kugenda gutya ugenda ikintu cyose uri gusiga mu maso hawe wakagombye nyine kugerageza kwisiga uri murazamura. Yes. Every day. So it comes in this little box. Okay. You take this right here, Vitamin stick C. that through. I had to break it down here. You put this on top like this. Just a little bit like this. Okay. It just locks in the moisture. You know, I use it often. I don't use it all the time. Vitamin C mu by'ukuri ngiye dore iyi ngiyi niyo naguze, niyo nshaka kuzabereka mu cyumweru gitaha, nibwo nzatangira kuyikoresha nyuma ya Noheli. Ariko iyi ngiyi iyo we arimo arakoresha narayirebye nasanze igura mu madolari 140 ingahe. Iyo ugomba gukoresha umwaka wose ubwo yagutwara mu madolari 300. Ibyo ngibyo ntago nabivamo, ntago ari ngombwa ngo ube, ntago nayabona ayo mafaranga, ntago ari ngombwa ngo uyikoreshe buri munsi ofete. Ariko ikintu kintangaje nuko ayisize ku maso, ntago narinzi ko bayisiga ku maso, kuko ibintu byose ubundi ugura ibyo ari byo byose barakubwira ngo ntuze kubyegereza ku maso, kwera hano ku maso hacu hari sensible bya hatari, nta kintu na kimwe uba ugomba kuhegereza. Ubwo rero birantangaje ngiye kuba ayishyize ku maso. Ariko iyi ngiyi ni vitamin C ivanze n'ibindi bintu, ntago ari vitamin C iri pure gusa, ni nziza cyane. Iyi ngiyi rero ngiye mfite ni pure
igura ibihumbi 20, ariko nzabibereka muri video, ntimuzacikwe, nzabereka ukuntu uruhu rwanjye ruzaba rumeze na nyuma y'iminsi maze kwikoresha ukuntu uruhu rwanjye ruzaba rumeze. Reka rero tugende ku kindi gikurikiye. Biri kuncibisha kuko ari gushyiramo ibintu byinshi bitandukanye, nta n'ubwo iyi ngiyi ariye, ntago iyi ngiyi ari marke ye, ni izindi marke nyine. Thing about this is, by the way, ni ukuvuga ngo bafite kukura aya mavuta yo kwisiga mu maso, hariho utuntu n'abantu b'impumyi bareberaho. Aya mavuta rero reka nayo tuyarebe. Okay, aya mavuta rero ya nyuma yo kwisiga mu maso agura agura n'akamadolari 48. Ikintu ndi kubona kirimo cya mbere ni ya snow mushroom. Nanone iyi snow mushroom rero ikora nka hyaluronic acid. Murabizi narayiberetse ubushize na kakanu. Iyi ngiyi ngiye mfite ni concentre 100%, ariko muranabizi yuko muri ya sabune yanjye noga harimo hyaluronic acid. Ni nziza cyane ku ruhu. Ubwo rero nayo rwose birashimishije kuba nanone irimo. Harimo n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Eat pretty clean. You know what I'm saying? I don't eat like fast food, but I eat a lot of sweets, man. I eat enough sweets to where like me eating clean don't mean shit. It just don't. Like, I love cupcakes. You don't even understand. But look how I'm going, man. Like, you know what I mean? Like popping, like, you know, really build something so that we can. I'm guilty of not really holding up my end of the bargain on sunscreen. I mean, it's 100% mineral. Lip balm. Sunscreen. Muri kubibona nawe ashyiraho sunscreen. Bantu banjye nimugure sunscreen. Narababwiye ngo sunscreen nicyo kintu kiri mu bintu bya mbere utakagombye kuba udafite muri uyu mwaka. Reka uvuga ati ngomba gutangira 2021 mfite sunscreen, kuko uzareba ukuntu ubuzima bwawe buzahinduka. Abantu bose bamaze kugura za sunscreen batangiye kumbwira ukuntu uruhu rwawe rwahindutse. Ntago ari ukubera ko ufite ibiheri, ntago ari ukubera ko ufite ibyo ari byo byose. Umuntu uwo ari we wese kuri iyi si yakagombye kugira sunscreen. Mugende mugure sunscreen, biranshimishe kuba yishyizeho. Yes. Narindi kweditinga rero nsanga ntago nigeze nshyiraho conclusion. Ni ukuvuga ngo aya ma product yose nabonye yuko ari meza, arimo ibintu byafasha umuntu ufite ibiheri cyangwa umuntu ufite uruhu rusanzwe nta kibazo. Ariko nimba wifuza guhita utangira kujya gukora nyine uruhu rwawe, kwita ku ruhu rwawe, ntugende guhita utangira kugura ama product, ahubwo ubanze ugisha umuntu inama uzi ibintu by'uruhu, kubera ko hari ibintu ugomba kubanza kumenya. Ugomba kumenya isi uruhu rwanjye n'urw'amavuta rumeze gute, mbese ibintu byinshi bitandukanye. Kubera ko ushobora kuba ufite uruhu rudafite ikintu kibaye, warangiza ukagenda ukajya nko kugura exfoliator, kandi iyo exfoliator itajyanye n'uruhu rwawe habe namba, ahubwo bigata biza bikakwicira uruhu kandi ntacyo rwari rubaye. Ubwo rero ubanze ugisha inama. Nanjye wambaza kuri Instagram yanjye nta kibazo. Ikindi kandi ku bantu bose mwifuza kuba mwagura ama product atandukanye, murabizi yuko mushobora kubaza kuri liyashop.com. Mwakoze rero cyane kunkurikirana. Ntugende udakoze subscribe no gukanda kuri ako kantu k'inzogera kugira ngo utazajya ucikwa na video zanjye. Mwakoze cyane, mugire ibihe byiza nawe utaha.